nanone twongeye guhura mu kiganiro Imfuruka, ikiganiro tuba tubafitiye umutumirwa tuganira ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi muri studio za Loyo TV dufite Dr. Frank Habineza, umuyobozi w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda. Ni ishyaka rito mu myaka, ko ryatangiye gukora mu mwaka w'2013. Ndavuga ko ryatangiye gukora muri uyu mwaka kuko nibwo ryabonye uburenganzira cyangwa se uruhushya rugemera gukora nk'ishyaka ryemewe mu Rwanda. Ni ishyaka ariko nanone riri mu mashyaka make avuga ari imbere mu gihugu, akagira ibyo anenga kabone nabo nubwo haba hari abo bidashimisha. Dr. Frank Habineza, ikaze mu kiganiro Imfuruka. Murakoze cyane. Reka duhere ku byavuba hangaha. Green Party umwaka ushize yumvikanye idashaka ku itegeko nshinga ryavugururwa, mujyana ikirego mu rukiko rw'ikirenga muza gutsindwa. Nyuma yaho mumera nk'abacecetse, Green Party yemeye gutsindwa iraceceka. Ubu muhugiye mu biki? Oya, ntabwo twacecetse kuko twari twavuze yuko nyuma yuko byagiye mu kigo cy'irenga yuko tuzakomeza gahunda zo gukora kampeyini dushishikariza Abanyarwanda kudatora itegeko nshinga. Iyo kampeyini twayiteganyije, ariko tuza gutungurwa na komisiyo y'amatora yatangaje yuko referendumu izaba mu cyumweru cyari kimwe, aho batutangarije noneho mu cyumweru kimwe tubona igihe ari gito cyane. Ariko ntabwo twarekeye aho, twagiye kuri komisiyo y'amatora turababaza ati se yego ni yacu gushaka gukora kampeyini, batubwiye ati oya kampeyini ntabwo ziteganyijwe, batubwira ko igiteganyijwe ari ugukora gukangurira abaturage, ariko biribukiwe n'abadepite, abadepite bari buzemo kwa mu baturage. Gusa twaje gutungwa ageni nuko twabonye abadepite aho kugira ngo babwire abaturage ukuntu amatora icyo bagiye gutora icyo ari cyo, aho badepitemo batangiye kubabwira ati mutore yego. Tuza kuvuga ati se ko mwatubwiye ko nta kampeyini zemewe, kandi abandi badepite barimo gusa nk'aho barimo gukora kampeyini. Ariko urumva cyari cyumweru kimwe, iyo twashwe twarabikoze, twashwe kuvuga ku maradiyo atandukanye, ku mateleviziyo atandukanye, kuganira n'abantu batandukanye, ku buryo hari abatoye oya barahari, barayitoye ndumva barenze ibihumbi ijana na mirongo ingahe ukurikije amashusho yagaragaye. Ariko twizera yuko iyo twari gukora kampeyini twari kubona benshi cyane, twari gutsinda. So ntabwo tuzi duceceka. Nyuma yaho tuza kubona referendumu uko byagiye, twabeshye uko bimeze kuko nta kindi twari kurenzaho, kubera ko ntabwo twashoboye kubona ubushobozi. Gusa ntabwo twishimiye cyane ko referendumu yabaye igihe gitoya, bayitangaje mu gihe gitoya, ni ukuvuga ngo uriya amatora yakuyemo ntabwo twakwishimiye. None nyuma yaho, nyuma y'iyo nzira yose ari na nyuma y'iyo referendum, ubu Green Party muhugiye mu biki? Kuko ntago noneho murimo kugaragara mu bikorwa, kandi ishyaka ntago mugomba kugaragara igihe hari event cyangwa igikorwa nka kiriya. Gusa dushaka ko mutarakurikiye n'ubuva cye cy'umweru kimwe n'igice twagiye mu nteko ishinga amategeko, n'ubuva za itariki icumi z'ukwezi kwa kabiri twagiye mu nteko ishinga amategeko dutwarayo icyo twakwita petition, dusaba inteko ishinga amategeko gukora impinduka zitandukanye mu mategeko ajyanye n'amatora ndetse n'ishyaka n'ishyaka rya politiki. Turayifuza impinduka nyinshi kugira ngo tutangire kwitegura nk'ishyaka. Urabona ko dufite amatora ya perezida wa repubulika umwaka utaha, tukaba dufite n'ay'abadepite uriya mwaka wundi uzakurikiraho, 2018. So nkatwe nk'ishyaka ibyo ni byo bintu dutangiye gushyira muri gahunda zacu gutegura cyane. Icyo niba wanyemerera nakubwira muri make ibintu twasabye inteko ishinga amategeko. Twasabye cyane ko abantu barimo kwiyamamaza kuzaba ba meya kuyobora uturere, benshi bose abo twabonye biyamamaza ku giti cyabo, ndetse n'itegeko ry'amatora rivuga yuko nta shyaka biyamamaza. Ariko tujya gutungwa nk'ubushize yuko abantu bamara kubona gutorwa bahinduka aba perezida b'amashyaka ya politiki. Twasabye yuko inteko ishinga amategeko yashyiraho itegeko ribuza abantu batoye kuyobora inzego z'abaturage kuva ku mudugudu kugeza ku rwego rukuru rw'uru rwa meya batashobora kuba bakwemerera kuyobora n'imitwe ya politiki. Kuko twarabivuze kenshi, ariko twasanze nta kintu kirimo guhinduka ngo twasabye inteko ishinga amategeko yashyiraho itegeko. Ikindi twasabye ni uko n'uburyo abakandida abigenga bita abakandida indepanda nabo bakoroherezwa kugira ngo bajye mu nteko ishinga amategeko, kuko ubona
nkubu umukada ayigenga asaba kubona amajwi 5% kandi nukwiyamamaza mu gihugu cyose ntabwo uvuga umuze nk'ahandi uvuga ko nibwo yamamaza gasaba gusa ariko yamamaza mu gihugu cyose kandi ugasaba 5% niyo myafi 500 y'amajwi warangiza nabashaka politiki agasaba 5% uvuga ngo umuntu kugize kiba akafatwa nkaho ari nk'ishaka rya politiki twasanze bisa nkaho ari amananiza kugira ngo umuntu ugenga aba yajya mu nteko twasabye yuko yagabanuka akaba nibura 5% ikindi no kumashaka ya politiki na twasubiye yuko nabyo byagabanuka bikaba nibura 5% n'ubundi nayo tubona ko nayo yaba ari amazwi menshi cyane kuri icyo wari ukomojeho cy'amatora y'abayobozi b'uturere mwe musaba ko ngo bataba n'ubundi bari ba perezida b'amashyaka yes kuba umuyobozi yaba kuba umuntu yaba ari umuyobozi w'akarere akaba ari na perezida w'ishyaka bitwaye birabangamye cyane kubera ko icya mbere kwica icyizere cyangwa se confiance abantu bakugiriye twagutoye watowe n'amashaka yose n'abatari mu mashaka baragutoye warangiza ukajya kuvuga ko none uyoboye ishaka runaka kandi uri n'umuyobozi w'ako karere urumva ko icyo gihe abantu bavuga iyo wari kuba wiyamamaje uvuga ngo nishaka twari kumenya ngo nishaka twe abantu bagutoye n'abishaka n'abashyigikiye ariko niba nanjye naragutoye ntari mu shaka ryawe none ukajya kwitamo ishaka kandi ukajya kubikorera ku mugaragaro uri kuruta n'abantu banjye ushaka kubakorera mu shaka ryanjye batwara mu shaka ryawe uri kuvuga ngo icyo gihe urabangamiye inyungu za bose cyangwa se inyungu rusange n'icyizere twakugiye twose aho ubu ukwiriye kwegura ikindi ubona iyo habayeho bitekerezo bita confident rero uvuga ngo ufite intera bwo gutunga Rwanda kuba no kubogama ushobora kubogama habaye ikibazo kiri hagati y'amashaka abiri cyangwa y'abarwana shaka babiri ari mashaka atandukanye umwe ari muryawe n'undi ari muzindi uvuga ngo ushobora kubongamira kuba wundi uri wawe ibyo byose biteba kubera ko ujya gusanga habaho za conflict ushobora kuboneka nk'abantu bapiganiye amasoko mu karere ugasanga abantu kenshi bakunze kubona amasoko yo mu turere n'ubundi ari mu byashaka ryo ya meya abari none abandi batari muri iryo shaka ugasanga batashobora kubona none ukibaza se abamo umucyo transparency hari igihe ishobora kutaboneka kubera ko n'ubundi buvuga ati n'ubundi bari basanze bafite abahuriye na meya na nimugoro bafite aho bahurira twebwe nabo dufite aho tumusanga kuko baba bafite ibyo bahuriyemo byinshi cyane so ugasanga ibyo biri byica akazi biri iki cyizere kandi biteze igihugu gusubira inyuma nabo byiteza gusubira ariko aha wenda muvuge mutanga nk'ingero muvuge niba koko izo case zarabayeho kuba umuyobozi yarayoboraga karere ari na perezida w'ishyaka bikagira ingaruka wenda ntihabeho ikintu cyo kubishyira muri rusange ngo byaba kuko n'ubundi bari abayobozi araho dufite urugero rufatika mu karere kamwe dutuyemo hano mu mujyi wa Kigali umuyobozi umwe w'akarere yageze kuza muri biro yacu yambaye ingofero y'ishyaka runaka na t-shirt yaryo aza gusaba n'abantu bari muri biro yacu turi izindi shaka baze bamukurikira bajye mu nama shaka ryiwe turavuze ati ese nakuwa meya kuri meya wacu ntuzi ko nari indi shaka mwese muze ngo mwese muze mu shaka ryawe yari campaign kimwe nuko nawe washaka abarwana shaka yari cya campaign wari umunsi usanzwe wa nimugoroba nta matora yari ahari uvuga ngo meya nimugoroba bajya kurekuta andi mashaka twari mu shaka ryiwe urumva ko twebwe twarabyiboneye ku mugaragaro namwe ibyo mwabikora muri green party mugashaka abayoboke ntabwo twafata umuntu umuyobozi niba ari yaratowe nk'ishaka nta kibazo twari kugira ariko yaratowe nk'umuntu independent yaratowe nk'umuntu ku giti cyiwe nta shaka arimo noneho akatangira kujya gushaka n'abandi bari mu mashaka yandi kubatwara mu shaka ryiwe icyo gihe birabangamye cyane ahubwo birakwiriye yuko byose bihagarara kugira ngo ibi bibazo byo kuzongera kuvuka hari n'ibindi bibazo tutavuga byinshi cyane ariko ntibirahari ibihe tuhagaze igice cya confident rate tuhagaze ko hari ikibazo cya transparency kubamo kubogama mu gutanga amasoko mu gutanga akazi dufite n'abantu bacu bamwe bagiye kwaka akazi ahantu hamwe bahuriyeyo n'abo bayobozi mu murindi shaka babonye ko bari batsinze no gutsinda ariko amahirwe yabo amwe aza kugabanuka ntibabona amahirwe ariko Frank ibyo bintu byarabaye kuko mu Rwanda bivugwa ko uburyo akazi gatangwamo bunyura mu mucyo ibyo bintu kubayeho kiba Green Party gusa bunyura mu mucyo ari n'ibindi usanga nyine cya kibazo twavuze cya confident kivuka guhitamo hagati y'abantu babiri umwe muri iri shaka n'umurindi ugasanga n'ubundi bari guhitemo muri iri shaka so niyo mpamvu bigomba gukucika Frank Green Party imaze kandi bifite ibimenyetso mujya mutanga ibirego kuko iyo bimeze gucyo
haba bigaragara nkaho hari akarengane kabayo hari inzego zishobora gukemura ibyo bibazo murazigana ari giye tubivuga ahantu hamwe atandukanye ariko hari n'igihe tuzakusanya tutwaye mu rukiko nayo bizabaho Frank reka noneho dusubira inyuma gato ishyaka ryanyu rimaze imyaka ibiri cyangwa n'itatu mu bintu mubona rimajije kugeraho mu byo mwari mwariyemeje nibi ishyaka ryacu ryatangiye itariki 14 z'ukwa 8 2009 ari kuri yaje kwemerwa itariki 8 z'ukwa 8 2013 twakiye imyaka 4 twari byinshi tumaze kugeraho tandukanye ubu twari twarasabye yuko kwandikisha amashaka ya politiki atazajyanikirwa muri Minaroko tutabonaga bibangamye kuba umuntu yajya gusaba ibyangombwa n'ubundi abisaba ahantu twabonaga icyo gihe hari hayobowe na vice perezida w'ishyaka ryo ku butegetsi bati tutabonaga bibangamye turasaba yuko hajya ikigo cyigenga twarabivuze tubwira n'abantu batandukanye ndetse tubishyira tubwira n'abaje muri kureba amatora ya 2010 muri commonwealth barabyandika no muri raporo zabo tuza gushimishwa nyuma yaho leta yumvise icyo gitekerezo cy'agaciro gaciro bakashyira ikigo kigenga cya Rwanda Governance Board n'uru na akaba natwe bambere cyaje kwandika ishyaka ryacu so icyo ni ikintu kimwe twishimiye ko mu bintu twavuze hari ikintu cyabaye hari n'ibindi twamaganye nka ko hari itegeko rivuga yuko mu mutwe wa politiki wose wemewe mu Rwanda ugomba kujya mu ihuriro ry'imitwe ya politiki byanze bikunze ndavuga ati ibyo bibangamiye uburenganzira bwa muntu niba itegeko constitution itegeko nshinga ritanga uburenganzira bwo kwishyura ukizana muragomba kwihitiramo aho ari buke cyangwa se ari buke noneho akaba itegeko rivuga ati buri muntu wese agomba twavuze ati ibyo ntabwo bishoboka ntabwo ari byiza tuza gushimisha nuko inteko y'amategeko yumvise agahinda kacu nyuma yaho baza gushyiraho itegeko rivuga yuko kujya muri forum y'amashyaka ya politiki ari ubushake ibintu twabyishimiye na nyuma yaho twahisemo no kuyigiyemo kuko twabigiyemo ko ari ubushake icyo nari kukikubaza ari itegeko twagiyemo kubera ko twashatse kujyamo ariko nyuma yaho imbere yaho urumva byari itegeko niyo tutashaka gukora ibintu byari itegeko so ikindi kintu tukaba ko twishimira kugeraho ni uko hari n'ibintu twagaragaje muri gahunda z'ubudehe zari zihari mu minsi ishize zibuza abanyeshuri kubona amahirwe yabo yo kwiga twarabivuze kenshi cyane turabyamagana tuza gushimisha kubona ko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Minaroko baje gukora gahunda ku rwego rw'igihugu barabivugurura uburyo abantu benshi cyane bari barabuje amahirwe batangiye kuyabona nubwo batajya badushimira ko tuba twatanze igitekerezo ariko iyo tubonye bikunze turishima ko tuvuga ati nibura icyo duharanira turaharanira imibereho myiza y'abanyarwanda iyo habayeho ikindi ndetse turabishima hari ibindi twagaragaje cyane ku gaciro fandi kari kaje bavuga yuko buri munyarwanda wese agomba gutangamo amafaranga kandi ayo mafaranga ngo bazayafata bayakoresha imihanda bashyire muri bije ya leta kugura amazutu kwishyura imishahara y'abakozi ba leta akavuga ati nyamara reka ibyo bintu ntubikore ayo mafaranga avuye mu banyarwanda yagombye gushyira mu kigega runaka ahubwo akazagurizwa leta ikamera nka banki tuze kwishima nyuma yaho tubonye agaciro baragahinduye nka banki kuri n'ayo mafaranga batigeze bayashyira muri bije ya leta ahubwo ubu barimo kugenda bayinvestinga bayiguriza beneri n'andi mabanki ndetse turumva ko bashyizeho uburyo bimeze nka banki nubwo bitaraba ijana ku ijana twabyifuzaga ariko nibura hari intambwe yatewe nziza cyane icyiciro cyo ni ikintu twishimiye ndetse baje no kutwandikira agaciro fandi nabo baradushimira igitekerezo cyacu twatanze so urumva ko hari ibintu byiza cyane twishimiye n'ibindi byose kandi birahari none ukomoje ku kintu cy'uko mwabanje kwamagana kujya mu ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda inyuma mukaza kujyamo ubu inyungu ubona zirimo n'izi inyungu nyamukuru yo kwa muri forum ni uko tuburiyamo n'andi mashyaka ya politiki yose ndetse n'ishyaka riri ku butegetsi tugasangira ibitekerezo tukumva ibitekerezo byabo bakumva ibyacu hari ibyo tutumvikanaho nyuma yaho dushobora kubyumvikanaho si ugasanga nyine ni urubuga twabonye kuko mbere nta rubuga twari dufite twaganiraga ku maradiyo gusa ku mateleviziyo gusa mu binyamakuru ariko tutashobora kubura n'umuntu ariko ubu abantu ushobora guhura nabo ukababwira ibibazo uko bimeze babimva bakabi batabimva bakabimva ariko wabivuze nibura ukavuga ati nabibwira ntabwo nabibwiye radiyo nabo ba nyir'ubwite bakaba babyumvira riba ari igihe bagusubiza hari igihe nyuma yaho ushobora kumva bya bintu mwavuze babihaye agaciro urumva ko ari inyungu twabonye ariko se ubundi kuba ishyaka rya opozisiyo mwebwe Green Party bayifata nk'ishyaka bavuga ko ritavuganwe n'ubutegetsi bitandukanye n'aya mashyaka yandi ahari mu Rwanda mubona icyo ari ikintu cyoroshye aho
n'abaturage ubwabo bivugira ku mugaragaro ko bakurikiye RPF cyangwa ko bari mu yandi mashaka icyo kintu mubona cyoroshye ntabwo byoroshye nyine ntabwo byoroshye kuba turi ishaka rya opposition kuko hari abantu bamwe bakifite imyumvire mibi cyane cyane mu nzego z'ibanze nk'uko twabivuze nzego z'abameya n'abandi bose ubona yuko babuze amahirwe rwanashaka bacu hari aho batuza gukorera amanama byarabaye ndetse n'umwaka ushize twagiye za Burera mu Rugengeri tuzacyanika twafashe na hotel tugomba gukuramo inama isaha inama igeze hotel batwima sale iyo tuvuye mu karere ka ifashe mukajya gukuramo inama kandi ariyo sale tukamaze kwishyura turahava tujya gukorera ku ishuri tugeze ku ishuri tutangiye gukora inama nabo baraza badusanga batubwiye ngo duhagarike inama urumva ibintu byarabaye twaranareze twaranabivuze cyane ni ibintu byatubangamiye cyane kuko umwana w'aba bantu bakavuga mu Ruhengeri ngo ishaka ngo ni rimwe ngo na kiliziya ni imwe kiliziya ni gatolika ni ishaka ni nde nayo ni rimwe urumva ni ukuvuga ngo FPR badashaka kumva ko ari irindi shaka urumva ni ibintu byatubangamiye cyane ntabwo ari aho honyine byatubayeho no na za Cyangugu za Rusizi Rusizi naho twagiye gukora inama ahantu naho abantu tuzaho bavuye baza kubwira director w'ihoteli ngo abantu bemerewe gukora inama noneho Jackson tuvuga ati reka da batubuje mugende ntabwo muri bukuri hano inama tuko abantu bacu barisobanura ati reka da natwe turi abanyarwanda tubishaka rimwe n'amategeko ngo yaba tuvuye ko muri iki muri interahamwe muri FDR rero reka da turi abanyarwanda ntabwo turi interahamwe ntabwo turi FDR turi abanyarwanda nuko bw'amahirwe haje kuza abandi bantu barabigurisha barabiganira nyuma yaho gutira tureka n'ahandi henshi no gusa n'abiripotingaga ibimwe benshi turabiripotinga byose na za Kirehe twahuye n'ibibazo na Mutara naho hari ibibazo ibyo usanga mugiye kuri inama ugasanga abantu bahagaze aho banze kuhava bakagara mu madirisha mwabwiye ati mwakwije ntibashobora kwinjira ntimwabatumiye bakaga kugenda bagafotora abantu bayije basohoka ibintu bibangamiye cyane biraba rwose ni byinshi byoroshye ni warumbajije ntabwo byoroshye ariko icya mbere nta tegeko twishe cya kabiri twemewe n'amategeko cya gatatu ibyo dukora tubifitiye uburenganzira turakomeza none hari kimwe mu byo abanenga amashyaka bavuga nuko amera nk'aguma hejuru ntiyegere ba bayoboke bo hasi ngo ibasangize ngo babasangize imirongo migari y'ishyaka mwebwe hari hasi mufite abayoboke kandi nkubwiye ngo turi za Rusizi turi Nyagatare turi za Kirehe za Burera za Musanze za Rubavu hose twafite abanyama twagiye hose twafite n'icyo twita za komite z'ishaka ziduhagarariye ku rwego rw'akarere zirahari nubwo tumaze gushinga komite ziduhagarariye mu turere 15 zimaze gushingwa uretse yuko hari aho twashyize n'inzego z'ishaka mu rwego mu ntara y'Iburengerazuba za Karongi nyuma yaho bamwe baza gutwara gufungwa abantu bacu bahamagarwa ku karere baraho ku rwego rw'umurenge ibintu nabyo twarabivuze muri leta nyuma yaho komite yari ihari yo ku rwego rw'intara yose abantu baza kuyeguza ngo nibategura baragakwagirira nabi yareguye tugomba kuzasubira kurugira gushinga yindi komite ibyo nabyo biraba byarabaye hari igihe tugira nyine bigacika intege abantu bagacika intege kubera ibibazo biba byabaye bakavuga ati se kuki ariko ni ukuvuga haracyari imyumvire mibi mu nzego z'ibanze ndetse na RGB ikigo cya leta gishinzwe amashyaka ya politiki twarabwiye tubwira profesa shaka ati hari ibibazo nawe akavuga ati ubwo nawe akatubwira ati mu rwego rukuru arabona ko ntacyo bihari ariko arabona ko inzego zo hasi nkavuga ati nyamareka izo nzego zo hasi n'ubundi zikora nazo zibwiwe n'izimukuru muzajye muzibwira zumve yuko nazo turi ishaka ryemewe n'amategeko mu Rwanda kugira ngo tube kuzajya duhura n'ibyo bibazo none ubu dufite gahunda yo gusubira mu turere muri iyi minsi tuzasubirayo muri iyi minsi turebe niba wamuka mubi waragabanutse ubu muri abarura abayoboke bangahe mu gihugu hose mu gihugu hose ubu tumaze kurenza 2,300 abayoboke 300 muri abafite bari active abo abari muri database yacu bose barahari ariko tufite intego yuko umwaka utaha tuba tumaze kuza nibura miliyoni y'abayoboke Green Party okay hari ikindi kibazo nshaka kubaza barabivuga bati Green Party no opposition abandi bati ntagari ishyaka rya opposition mu Rwanda nta opposition ihari n'abantu bishakira imyanya n'abantu nabo ubahaye ibyo bavuga ngo ugize icyo baha baceceka urabivuga hehe kuba opposition bifite icyo bisobanuye bivuga yuko ufite ibyo ubona
tameze kimwe n'irindi shaka ririmo kuyobora kuba opposition nabwo ari kwambara umupira w'umutuku cyangwa se ingofero yacitse cyangwa kumena ibirahuri nuvuga ngo tufite ibintu tubona bishaka riri ku butegetsi tubibona ukundi ndetse tugatangana nuko tubibona tugatanga solution uko byakemuka kuko mubwiye ngo twabonye agaciro tukavuga ati yego hari kiza kikarimo ariko kagomba gukora gutya kanyuma yabo bakaza kubyumva icyo nico bita opposition uvuga ubona ibintu ukatangana solution yabo ntabwo ari kuhaguruka umene mihanda wica abantu urabyumva ngira ngo ari cyo bita opposition republican cyangwa opposition constructive twebwe ni rwo ni opposition turimo kera tugeze kugira ahantu hitaga wavuga ko ari opposition radicale niko batubonaga ariko twe tuvuga n'ubundi turi abadiplomati ntabwo twari radikale ariko batwitaga ngo twari radikale ariko hari mu bindi bihugu abona za radikale ndetse n'izi na opposition zifite imbunda zirwana za FDR nazo ziba zihari n'izindi nk'izo ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo turi muri urwo rwego twebwe turi opposition constructive tukaba opposition republicaine dufite ibyo tubona bitagira neza bigomba gukosorwa iyo bikosowe turishima ariko turi ishyaka rya politiki duharanira ubutegetsi ni ukuvuga ngo ntibizabe ikimwaro turaharanira kujya mu nteko ishinga amategeko turashaka ko ijwi ryacu rigera mu nteko ishinga amategeko ya bintu dushaka ko duhinduka iyo tubwira abandi mu bihindu tube dushobore kuba twakora iki twabyihindurira mu byihindurira turaharanira ko ishyaka ryacu rizajya mu matora ya perezida wa repubulika rishobore kuba ryatsinda amatora nabyo ngo babiharanira of course turi ishyaka rya politiki rizaba ryari amatora asesa umwaka utaha ishyaka ryacu rizajya mu matora muziyamamaza of course ni wowe uziyamamaza cyangwa n'undi ishyaka riraza gutangaza vuba mu minsi itari yakure cyane kuko tumva ko irindi shyaka yamaze gushyira ku mugaragaro umukandida waryo natwe ryacu riri hafi gushyira umukandida ku mugaragaro gusa icyo navuga mu rwego rwa komite y'igihugu cyo bita neke y'ishyaka ryacu icyo kintu abantu bose bacukitamo yuko ishyaka rigomba kuzajya mu matora gusigaye ni ukuba kuzajya mu rwego rwa biro politike dufateho umwanzuro ni ukuvuga ngo ibyo byose turabiharanira ni ukuvuga ngo iyo mushaka kujya muri aya matora ni ukuvuga ngo mushaka gutsinda nimutsinda mushobora kubona n'abaministri ntabwo ari igisebo kubona abaminisitiri kuko ni ibyo duharanira ntabwo ari igisebo kubona abadepite nabyo turabiharanira n'abameya tuba tubashaka ni uko ishyaka babujijwe ko amashyaka ajya kwiyamamaza mu bameya so abantu baba bumva ngo ishyaka rigomba kuba ari ikintu ntabwo turi koperative hari umunyapolitiki ugeze kuvuga ko atari koperative ntabwo ari koperative ihinga amateke wa mugani ni ishyaka rya politiki riharanira kubona ubutegetsi kandi ribona bukiye mu nzira zimwe n'amategeko tuvuge ko green party yamamaje igatorwa umuntu uyihagarariye akicara muri village urugwiro hari ibintu mubona muti uko byagenda kose bitwahita tubihindura ibyo ni ibihe ikintu cya mbere tujya tuzashyiramo imbaraga icyo duhora tuvuga cyane kijyanye na demokarasi turashaka ko ikintu kijyanye no gutanga uburenganzira abantu kwishyira bakizana gutanga ibitekerezo byabo gutora abayobozi bifuza abantu itangazamakuru kwigenga itangazamakuru rishobora gukora akazi neza itangazamakuru ryandika rikandika rivuga amaradiyo akavuga cyane tuvuge abantu bakaba responsable ariko batabujijwe ibyo ntabihari mu rwanda tujye tubona ibibazo birahari byinshi cyane mu burenganzira bwa muntu usanga abantu batinya kuvuga ibyo batekereza iyo uri hariya mu giturage tutajya kuvuga ibintu ugasanga abantu bavuga ngo reka umuntu ushaka kujya kuvuga ibintu bya politiki abantu bafite ubwoba bavuga ngo abantu barabumva baraza kubafunga ibyo birahari biri mu mpamvu twatangije ishyaka kugira ngo ibintu bicike burundu turashaka ko twese kino gihugu turagikunda ni cyo cyonyine dufite nta kindi dufite turashaka ko twisanga mu gihugu cyacu niba umuntu akosheje ajyane mu nkiko ariko inkiko nazo ziba ari inkiko ziri bukore akazi kazo k'ubutabera zitavugiwemo n'undi muntu ibyo rero turashaka ko sekiteri y'ubutabera bwakomeza kwigenga kurushaho uko bumeze kugira ngo bube kuvangirwa n'izindi mbaraga ziba zivuye ku ruhande hari igihe wumva tujya tumva amaraporo y'uko ushobora kumva perezida w'urukiko yaterefonwe n'umuntu runaka cyangwa se w'umumajoro cyangwa w'umukoroneri ugasanga perezida w'urukiko yagezemo ubwoba gufata icyemezo runaka yitwigeze kuyobora mu ntara birahari bijya bibaho ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose ni ukuvuga ngo ba bantu baba bareze akazi kabo bakora akazi kabo nta muntu washyizeho puresha ibyo ni byo dushaka bumva ntidushyire imbaraga muri ibyo byose tumva ko ya demokarasi twifuza izagerwaho ikindi tuzongera dushyire imbaraga mu bukungu kuko urabona turacyafite ikibazo cy'ubukungu muri uyu munsi nasomye amakuru ku binyamakuru bibiri imirasire .com no ku muryango .com bavuga yuko hari inzara iteye ubwoba mu ntara y'iburasirazuba muri za kayonza
za rwinkwavu za za kirehe mutara hose kwa abantu babo batanye no gusuhuka bakivugande namwe mwagira mukabyisomera no kwa ngari kibazo kiza gikomeye cyane ndese na guverneri bamubajije w'intara y'Iburasirazuba na bavuga ko barimo kugerageza gukemura ibibazo bagerageje kuhana abantu ibiryo bababwira n'abantu bari kugenda ariko ikibazo kirahari so ibyo ni ibibazo bivuga yuko Rwanda tafite turabona ibiryo gihagije nk'ishaka rishinze kwenye ducikije ese no kuranya demokrasi tuzashyira imbaraga kugira ngo igihugu cyacu kibone ibiryo bihagije tube dushobora kubona ibyo bihagije tusagure n'amasoko tube twanagurisha ariko tufite ibiduhagije niba duteza imbere ubukungu haracyari ikibazo cy'ubushomeri kirahari yego bavuze ko hari abantu bavuye mu bukene miliyoni kuko twumvise umwaka ushize ariko tufite abanyarwanda miliyoni 12 kandi ariyandi raporo yagaragaje yuko abantu hafi 5% nibo bakontrola 45% y'ubukire bw'igihugu cyangwa se umutungo w'igihugu bivuga yuko abantu bari hafi miliyoni imwe nibo bafite hafi ya byose bivuga ngo za miliyoni 11 zisangira gace kandi gasigaye niyo mpamvu ubona abantu benshi ngenda nganira n'abaturage bambwira ko bari rimwe ku munsi benshi abanyarwanda benshi atari nabo mu mujyi bari rimwe ku munsi abenshi bamwe batunywa amazi cyangwa bakanywa igikoma birahari nuvuga ngo haracyari ikibazo hari abaturage babibwira ibyo yego ndi kukubwira ngo ibintu bifitiye evidence ntabwo ari ibintu byo gukura mu ibindi nabyo twabikora no mu gice kinyamakuru namwe muzakomeza kukisomera nuvuga ngo izi raporo zose zirahari nuvuga ngo ibyo ni byo bishobora ariko hari izindi raporo zigaragaza ko abanyarwanda bagera kuri miliyoni bavuye munsi y'umurongo w'ubukene ariko ni tufite miliyoni 12 ibyo nababwiraga niba bavuye mu miliyoni 11 irahari kandi bavuze ngo miliyoni imwe niyo imeze neza nkuvuga ngo ufashiriye yavuye mu bukene n'indi miliyoni ariko izindi 10 zisigara iyo yaje yongera ku bandi bari babayeho neza ariwe ya miliyoni yindi nkuvuga ngo miliyoni 10 zisigara zisangiye ka gace kasigaye niyo mpamvu ubona bigoye ushaka cash muri iki gihugu ushaka cash ntabwo dufite ndetse na ministry w'inganda barabigaragaje ubundi na beneri yagaragaje yuko n'ifaranga ya gihugu ryataye agaciro 70% iyo mwarabyumvise impamvu rita agaciro n'ikintu ko tutafite ibintu dukora twohereza hanze ejo bundi bagaragaje ko dufite ikintu bita balance of trade urugwa ngo ibintu twohereza hanze ni bikeya cyane ibyo dukora hanze n'ibyo byinshi njya mwarabyumvise 63.5% tubikura hanze 65% nibyo dushobora kohereza urugwa ngo tufite icyo bita imbalance ntabwo tudi yacu ntabwo meze neza u Rwanda rurazana byinshi bivuye hanze aya makaro ibiki kandi tutayafite na gatare kugira ngo kirahari ariko twabikura hanze n'ibindi twabikura hanze n'ibiryo n'imiceri noneho twebwe ibyo dusanga ni iki tutatanga gusa ikawa icyayi n'ubukerarugendo muzana amafaranga ugasanga tukeneye gushaho inganda nyinshi cyane mu ishaka ryacu tuzashiteza imbere industrialization dushaho inganda dukore imirimo tubone ibintu tucuruza hanze dushobora no gushaho ubugara rukomeye cyane gukora ibintu nk'imodoka cyangwa se n'indege tukaba twazikora hano tukagurisha hano mu Rwanda kubera icyo tuzabiha ibyo bintu birashoboka nitwateza imbere muri ICT ibiki bitashoboka ku buryo mu Rwanda hakorerwa indege leta yacu yabikora ku buryo ubushake twabikora muramutse muri ku butegetsi ishyaka ryanyu ryabikora rwose ariko ibyo bintu kugira ngo bishoboke hari raw materials zigomba kuba zihari zitari mu Rwanda n'ubushake ni ukuvuga ngo ubushake bita political will iyo hari ubushake bwa politike mukiha vision mushobora kutangira ku ndege ariko niba mukore n'amagare nibura nayo yatunaniye gukora amaradiyo nayo yatunaniye gukora ariko ibyo ni ibintu bikenera ibindi bikoresho u Rwanda rushobora kuba rufite mwebwe aho ntimwamumeze nk'aya mashyaka yandi n'ubundi nayo yarimo gushaka abayoboke yarimo kwiyamamaza abavuga ko ibintu byose bishoboka ndimo gusobanura ibintu bishobora guhima n'ibintu tuzakora kugira ngo igihugu cyacu kishobore kuba cyateze ibyo ni ukuvuga ngo mu byo tumaze iminsi tureba hari ibintu byinshi dushobora gukora bishobora guteza ikindi gihugu imbere bigakura abanyarwanda mu bukene ya middle income tuvuga ko abantu bose bashobora kuba muri buri muntu wese ashobora kuba yihagije ashobora gutwara umwana we ku ishuri ushobora kuba umeze neza nta buri muntu wese ashobora kwivuza ashobora kubaho neza ibi byose tufite gahunda dushobora gukora zishobora guteza igihugu imbere kandi n'amafaranga yaboneka yo kubikora murakoze cyane mbibutse ko turi mu kiganiro imfuruka uyu munsi twakiriye Dr. Frank Habineza n'umuyobozi w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda bimwe mu bibazo arimo gusubiza murimo kugenda mubikurikira ariko n'ubundi reka tugaruke gato muri Green Party hari ikibazo nshaka kubaza Frank ubundi ishyaka riba rigizwe na ideoloji n'abayoboke
ideoloji ndavuga umurongo ishyaka rigenderaho ariko muri Green Party abantu mukunda kugaragara haba mu binyamakuru haba se nahandi ni wowe vice president na secrétaire abandi kuki batigaragaza abandi bayoboke ubundi ishyaka rya politique rigira ubuyobozi rigira abavugizi baje ntabwo ari buri mubana shaka wese abavugira ishaka ababa batowe perezida umuntu niwe muvugizi mukuru w'ishaka akaba ari na uri hagari imbere y'amategeko akaba yungirizwa na vice perezida tuzaba dufite vice perezida babiri bose n'abayobozi b'ishaka bemewe n'amategeko bashobora no kubyunganira amategeko ndetse hari n'igihe byabaye ngombwa ko tujya mu rukiko rw'ikirenga ntabwo nari mpari vice perezida w'ishaka yaragiye mu rukiko ahagarara n'ishaka imbere y'amategeko urabyumva ni ukuvuga ngo nyuma yaho yaba abayobozi babiri perezida n'aba vice babiri abaho na secretary general we ntabwo ahagarariye ishyaka mbere y'amategeko ariko ishyaka ari mu bushobozi kuba yarivugira nk'umunyamabanga mukuru w'ishyaka abo nibo bantu bashinze kuba bavugira ishyaka hari ikindi gihe dushobora gufata umuntu runaka tukamuha ubushobozi bwo kuba yavugira ishyaka nk'umurwanashyaka runaka hari nk'umunyamuryango twohereje kuri FM ejo bundi w'urubyiruko ajya kuvuga mu kiganiro cy'urubyiruko hari n'abandi tujya twohereza dufite n'ushinzwe itangazamakuru agiye tujya tumubwira ati nawe ushobora kuvugana n'itangazamakuru kubona ko ariwe urushinzwe ariko ntabwo ariwe muvugizi w'ishyaka ni ukuvuga ngo ashobora kuvuga ibintu bitameze neza tukaba twajya kubikosora kubera ko bitameze neza ubwo ntabwo ari ofisiyeri ariko ishyaka rishobora kuba ububasha kuba yabikora ni ukuvuga ngo abo nibo bavugizi b'ishyaka nibo ushobora kuba ariwe ubona kubera ko ariwe ubundi ariko ntabwo ariwe bajya mu ntabwo impamvu nkubajije iki kibazo gusa no muri andi mashyaka niko bimeze impamvu nkubajije iki kibazo ni uko usanga hashobora kuba hari ishyaka umuyobozi waryo akomeye kurenza iryo shyaka we ubwaryo ku buryo aramutse adahari ibintu bita ubona hari ikintu kibura icyuho cye ku buryo gihita kigaragara Green Party wavuze ko mufite abayoboke hirya no hino no mu ntara no mu turere kuki mutimpawaringa bariya abantu nabo kugira ngo bamenyekane ejo ubaye utari hano ishyaka ku buryo ryakomeza ideoloji ryashaka guteza imbere igakomeza n'ubundi ngiye mfite akazi kenshi si hari igihe mba nahari mba ndi no mu bindi bihugu byo hanze ariko ishyaka ntabwo uburyo rihagarara akazi kayo n'abandi barakomeza bakagakora bakavugira ari mu itangazamakuru ari n'akandi kazi karakorwa ni ukuvuga ngo ibyo twarabikoze deja iyo nivo twarayirenze ariko dufite ahandi tuzagera tumaze gushinga neza cyane inzego zose z'uturere dushobora no kuzajya duha abaperezida b'uturere ububasha bwo kuba hari ibindi bashobora kuba bajya bavuga n'itangazamakuru ariko ubundi twabahaye ububasha bwo gushaka abanyamuryango barabufite tubaye ububasha bwo gukoresha amanama barabufite ariko hari ibindi by'amategeko tugomba kuzakora kugira ngo nabyo tubishyire neza ku mugaragaro babone gufasha neza ariko ibyo bimwe ntabwo ari ibintu tuvuga ngo bitane ibindi biri mu itegeko ryacyo itegeko rirabitanga aho ritanga ububasha burakorwa ariko kwirinda akajagari ntabwo ari buri muntu wese yajya kuvuga na radiyo yajya kuvuga na televiziyo kuko hari igihe mushobora gusanga muhuye n'ibibazo ntabwo ari tuzi twenyine n'andi mashyaka niko akora nabo niyo mwako pe oya niko mashyaka niko akora niko politiki ikorwa niko ndetse nabo na politiki yonyine niyo ari no muri za companies ndakeka ko umuntu yaje mu kigo cyanyu cya televiziyo hari ikibazo cyabaye cy'abakozi n'iki ntabwo ari umuntu wese yajya kuvuga ahubwo directeur mukuru niwe uza kuvugana ni ukuvuga niko biba bimeze gusa iyo bavugaga n'andi mashyaka wabonye yuko nabo bagira abayobozi bakomeye banyu nabo ndetse bakavuga ko aribo bagomba gukomeza kubayobora nabyo ngira ngo warabibonye nta gitangaza kiba cyihari none hari ikibazo imiryango mpuzamahanga ikunda kuvuga abarwanya ubutegetsi bari hanze bakavuga mu Rwanda nta bwisanzure bwo kuvuga icyo umuntu atekereza buhari aribyo bita freedom of expression mwebwe Green Party murahari mwumvikana hari n'ibyo munenga hari ikibazo koko wenda wowe ubwawe wari wagira uretse twatundi watubwira uti twagiye gukoresha inama wenda abantu baratubuza banatubwira ko wenda ahantu twagomba kuyikorera hafashwe n'abandi bantu hari ikibazo koko Green Party yari yagira ku buryo wavuga ngo mu Rwanda nta bwisanzure bwo kuvuga icyo umuntu atekereza buhari icyo twavuga ni uko ubwisanzure ntabwo buziye buracyari ku kigero runaka kituzuye haracyari kibura kugira ngo ubwisanzure twifuza bwose bube bwaba buhari iyo ubonye tukubitwa mu nkora tugira ahantu runaka nuko haba hari abantu batabyumva kimwe nuko tubyumva iyo bwari kuba buhari bari kuba batwihorera nk'ubu dufite n'ikibazo kindi gikomeye cyane cy'ishaka dufite umunyamuryango wacu mukuru yari sekretari cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishaka muri komite executive y'ishaka yabaga mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata hariya mu mujyi
yabuli wirengero wamaze kuza kuva kumwaka n'igiki twajanda amaseni munyeshaka twaragiye kuri polisi ya Bugesera turabikaragaza turi kumwe n'umugore we tuvayo tuza kuri side ya Kigali ndetse twaburanye na komiseri mukuru wa CID komiseri tosibadeje ndetse twa dossier barayikora bakora za enquete ntago zarangiye ubu twandikiye na procureur general wa republika mu kwezi kwa 10 bitaki 20 twaramwandikiye tumuha dossier ati dossier nyamareka muri police tubona nta gisubizo twabonye mu bikurikirane ndetse n'ejo twaravuganye na procureur general kuri iyo dossier ntago ari wenyine tufite na nundi munyamuryango wacu we wishwe andurekaga rwesereka yari vice president w'ishaka ryacu yiciwe muri 2010 butare abamwishira n'ubu ntibaramenyekana dossier twaragiye kuri polisi twagiye kwa procureur general naho mu mwaka ushize kuri iyo dossier tubasaba kuri dossier bongera bakayishamo imbaraga bashakisha umuntu watwiciye umuntu kuko dossier batubwiye irahari bafashe umuntu umwe baramufungura ntabwo nta yindi suite turabona twifuza yuko iyo dossier yakorwaho ibe yarangira ndetse no kwa ministry w'umutekano w'igihugu twagiye iyo dossier tunya turayimwibusa ndetse na dossier ya munyeshaka nayo turamusaba ko abikoraho ndetse tubonye na ministry w'ubutegetsi w'igihugu kuri iyo dossier ya munyeshaka kubera ko impamvu twagiye no kwa ministry w'igihugu w'ubutegetsi w'igihugu kubera ko munyeshaka ya buri wirengero ari mu kazi k'ishaka twaje twapanze gukora igikorwa cy'ishaka kusura abakitse ku icumu mu karere ka Bugesera mu midugudu twapanze no kuba twari ibintu mu cyunamo gice cy'ubushize nuko atanga inyandiko ku karere atanga ku murenge ajya kuorganizinga arabitegura nimugoroba ari muri izo gahunda umuntu baramuhamagaye kuri telefone ngo ngwino hano akamuhamagara mu buryo bukangise iyo nomero ayisiga yamuhamagaye agiye nuko yabuze niyo mpamvu twavuze se bino bintu akarere karagize ishari byabaye gute ubu twarabiganiye n'inzego za leta turategereje iperereza ariko twasabye procureur general ndamugira twavuganye iyo dosiye bayikore nayo tumenye kuko urumva bigiye kuzura imyaka ibiri so dufite ibibazo biteye inkenge iyo byose ari abantu iyo babibonye bavuga ati hari harimo ikibazo urabyumva harimo ikibazo abantu turi kubisobanukirwa neza ntituzi icyo twifuza nuko ibyo bintu birangira ni ukuvuga ngo abantu twese tube twakwisanzura we kumva ngo inyuma yawe hashobora kuba kandi umuntu ushobora kuva inyuma akakubita akakubita utabizi ntibibaca intege ntabwo twagiye muri politiki tuvuga ngo dufite ubwoba ngo twatinya ibyo bintu nk'ibyo iyo tubibonye turabyamagana tukasaba n'inzego za leta zibishinzwe kubikemura nicyo dushinzwe gukora ariko ntabwo twacika intege kubera ko kanaka yaburi wirengero cyangwa kanaka yapfuye icyangombwa ni uko dufite ideoloji y'ishaka irahari umurongo w'ishaka urahari ishaka riremewe gahunda zo gukomeza zishaka ni he mubona Green Party mu myaka 10 iri imbere turabona tuzaba tufite abadepite benshi mu nteko ishinga amategeko tuzabona niba tutafite presidence ya republika tuzaba tufite abaministiri benshi bari muri tufite n'abasenateri ndetse icyo gihe turumva ko ishaka ryacu rizaba rifite ijambo mu gihugu bya bintu twasabaga ko bahindura natwe dushobora kuba twatangira kubyihindura bikajya mu bikorwa yes Dr. Frank Habineza urakoze kuri iki kiganiro tugiranye kereka wenda niba wumva hari ikindi washakaga gukomozaho nkaba ntakikubajije oya sa murakoze cyane okay. Mbibutse ko iki cyari kiganiro Imfuruka muri studio twari dufite Dr. Frank Habineza n'umuyobozi cy'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda twizere ko n'ikindi gihe tubatumira muzemera yego nta kibazo rwose murakoze cyane tuti bakunzi ba Royal TV mukomeze mu ryoherwe n'ibindi biganiro njyewe ndi Innocent Muvunyi kiganiro Imfuruka nakagaruka.